Kigali Greater Heights School ni ikigo cy'icyitegererezo mu Rwanda gitanga uburezi bufite ireme mu mashuri y'incuke ndetse n'abanza. Giherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, imasoro iruhande rwa kaminuza y'abadive izwi nka Awuka. Umwana wize muri Kigali Greater Heights School asohoka ari indashyikirwa afite uburere, indangagaciro nyarwanda n'umuco n'ikinyabupfura, ibimufasha kuzaba umuntu ukomeye mu gihe kiri imbere. Mu rwego rwo gufasha abana bahiga kwiga neza kugira ngo bagere kuri ibi, iki kigo kiba gifite abarimu b'inzobere, imfashanyigisho zihagije, uburyo bwo kwidagadura, gusenga no kuruhuka, gukora ingendo shuri n'ibindi. Muri Kigali Greater Heights School bafasha abana kuvumbura impano zabo, aho hamaze no gutangizwa gahunda yo kubigisha umuziki ku buryo umwana urangije muri iri shuri asohoka azi gucuranga neza synthetizer ndetse na gitari. Ikigo rero mfitanye nayo amateka meza. Bwa mbere nakirereyemo abana banjye bari bahize kimwe ari misinyatu, undi yakoze checkpoints za primary six. Ariko ni ikigo nasanze ari cyiza, cyane cyane ko abantu bagira icyizere kuba board member, ndi umwe muri board members bacyo. Ariko n'ibirenze n'ibyo, hari igihe nyanza kubafasha mu bijyanye n'iyobokamana, ikanisa cyane kuko iyo turera tuba turerera igihugu, tuba turerera itorero, tuba turerera Imana, kuko tuba tuzi ko abana iyo tubahaye fondasiyo nziza byanze bikunze bazakura bakaba bameze. Twe kuba turi abantu basabana uburyo bw'umwuga n'intekerezo zacu zikaguka. Umwana iyo yabonye fondasiyo irimo iby'Imana, amasomo asanzwe burya aramworohera cyane, kuko ubwonko bwe buba bwarateguye kwakira ibirenze bisanzwe. Rero nk'abana banjye bigiye aho ngaha, iyo basuzumye ubumenyi bwabo usanga bari ku rundi rwego, kuko bamenya Bibiliya, bakamenya iby'Imana bashakaho, noneho ya mico yabo igatuma n'ibindi ubibigisha bakabyumva, ku buryo amasomo yo mu class nayo usanga bayiga neza, bakayakurikira neza. Burya hari abantu bajya bibeshya ko iyo umwana yafashe umwanya akiga iby'iyobokamana aba yatakaje umwanya wo kwiga ibijyanye na sayansi n'ibindi. Ariko ntabwo ariko bimeze. Burya iyo umwanya wabonetse wo kwiga iby'Imana bituma ubwonko bufunguka, umwana akiga neza n'ibijyanye na sayansi nayo akabisobanukirwa neza. So nk'ababyeyi rero nta kindi nabasaba ni uguhora basuzuma bacyarenginga abana babo kugira ngo bakomeze kuzamuka mu bumenyi, kandi bakomeze kwishimira kumenya ibindi birenzeho n'ibyo batakabaye batekereza ko bagera muri iki gihe. Kuko nk'une wahakoze wabona ukabona abantu uburyo bakiri bato ariko bashobora kuvuga igifaransa mu buryo bushimishije, bashobora kuvuga ibintu nawe utagatekereje. So potential z'abantu rero, reka ababyeyi twese turerere igihugu, turerere itorero, turerere Imana, dushyiremo ingufu zishoboka zose kugira ngo abana bacu be kuzaba mediocre. Burya hari igihe abana dushimishwa nuko bageze ku tuntu dutoya, ariko iyo ukomeje kubabwira ko hari byinshi bageraho ndetse ukabaha n'intego zikomeye bituma bagera ku rwego kandi bishimishije. Abasha kugira no kumvuga akagira pamwe nziza
ubwenge rawo ufite abasha kwiga kinyisha ariko yakoraga dese parle speaking iyo cyongereza yari hasi ariko ari nashimye umwana numvise yarazamutse cyane ugiye cy'umwaka umwe amaze muri iki it made us perfect and gave us the lift of reaching where we are all thanks are for Kigali Greater Heights School. Itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2022 nibwo iri shuri ryizihije ibirori byo gusoza umwaka. Abana bose mu gusoza umwaka barashimiwe uburyo bitwaye neza cyane. Aha kandi ababyeyi bari batumiwe muri ibi birori ngo bifatanye n'ubuyobozi bw'ikigo. Dore ko mu rwego rwo kurera neza ubuyobozi bw'ikigo bufatanya n'ababyeyi mu rwego rwo kuzamura uburere bw'abana babo. Ikigo cya Kigali Greater Heights School cyatangiye imirimo yacyo ari nabwo cyatangiye gutanga uburezi bufite ireme ku bana b'u Rwanda ku itariki ya gatandatu Mutarama 2014. Iri shuri ritangira ryatangiranye abanyeshuri bagera kuri 32. Gusa kuva ryatangira kubera gutanga uburezi bwiza umubare w'abarigana wakomeje kwiyongera umwaka ku mwaka. Kuri ubu iri shuri kuva ryatangira rimaze kohereza abana barirangijemo mu mashuri yisumbuye babarirwa muri 248. Nta byiza nko kurerera mu ishuri ryiza nk'iri. Burya buri mubyeyi abafite inzozi z'uko umwana we yakwiga heza akarangiza neza akazaba umuntu w'ingirakamaro. Kigali Greater Heights School ni ishuri ryiza kandi riri bugufi yanyu. Ntwari Joseph, umwarimu urerera muri iki kigo umaze imyaka 3 aharerera, avuga ko nawe yiyemeje kuzana abana be kuko iki kigo yabonye ari ikigo cy'intangarugero gitangirwamo uburezi bufite ireme kandi bukenewe mu isi ya none. Murakoze cyane. Nitwa Ntwari Joseph, ndi umwarimu muri ishuri rya Kigali Greater Heights School. Akaba ari ikigo cyiza mazemo imyaka 3 yose. Akaba ari ikigo rero mu by'ukuri umuntu wese ahitamo. Ndi umwarimu mfitemo n'abana, bityo uhitamo kuza gukora hano byari amahitamo, kandi n'ikindi no kuzana abana banjye hano nabyo ni amahitamo kuko hari amahirwe menshi umwana ahabona atakutesha. Umuhanuzi Yesaya mu gice cya 40:20 hari amagambo yanditse nshaka kujya mutatega amatwi. Yaravuze ati abasore b'imigenda bazacogora baruhi. Abasore b'iki b'imigenda bazacogora bajya bate baruhi, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya. Bazasubizwamo iki? Intege nshya. Nashimye iki kigo. Iyo urebye logo yabo bigamo cya gisiga kibamo. Murakoze cyane. Uburezi hano twigisha ntabwo bushingiye ku bw'umwarimu gusa, ahubwo hari intego z'ikigo. Iki kigo gishingiye ku mahame ya Gikristo. Amasomo yose dutanga abafite imizi aho ngaho. Ikintu cyose umuntu umwarimu wese yigisha hano aba agusha mu iyo ntego. Guhera isomo ritangiye cyangwa guhera abana bacyagera, twavuga nko nka devotion cyangwa la prière iba mu gitondo 30 mbere ko abana batangira isengesho, aho abana bagira uruhare mu kwigisha bagenzi babo mu kwiga ijambo ry'Imana, kubaza ibibazo bagasubiza bagasubizwa, no kwiga kubwira abandi ijambo ry'Imana. Icyo ni kimwe. Buri cyumweru gatatu mu cyumweru haba hari ibikorwa byerekeza aho ngaho, kuko n'amasomo bwayo twigisha haba mu mibare, haba science, haba mu rurimi, ayo masomo yose aba n'ubundi ajya guhuriza hamwe mu ijambo ry'Imana. Muri P6 cyangwa mu bana bakora ikizami cya leta gisoza amashuri matoya, abana bose bajya batsinda bose muri division 111. Ni gakeya habonetse nk'amo nk'ababiri bari mu division ya kabiri. Ubwo ni cyane mu muhe mwaka ngira ngo uyu mwaka ushize wa COVID. Muri iki gihe kishize nibwo habonetsemo abanyeshuri babiri, abanyeshuri 53 bakoze, bose babonetse muri division 1. Urumva ko ni ikigo gitsinda ku rwego rushimishije.
dufite icyizere gihagije ko abana bagiye kurangiza bazatsinda bihagije kubera ko biga online biga ikoranabuhanga bagira amadevoire bakora muri ibihe nta gihe cyo gupfusha ubusa bafite urebye kuko bateguwe ku buryo bwiza kandi buhagije. Mfite icyizere kinshi rero bitewe n'abarimu dufite bari kwigisha muri ya section kimwe n'ahandi hose mu section ziri hasi ko ibyo babahaye bihagije kandi twajya tubibona muri resultat za evaluation zagiye zikorwa muri uyu mwaka wose. Mugisha Foster umuyobozi w'ikigo cya Kigali Greater Heights School avuga ko icyo bimitse imbere ari ugutanga uburezi bufite ireme, akongeraho kandi ko ibi bigaragara kuko umwana urangirije muri iri shuri aho akomereje mu mashuri yisumbuye yitwara neza cyane. Cyatangiye 2014 nk'uko nari nabivuze, hanyuma kibanziriza mu mashuri y'inshuke n'abanza, ariko abanza bagarukira ku mwaka wa kane. Abo bana nibo bagiye bazamuka kuri na kugeza igihe bagire mu mwaka wa gatandatu. Ubu mu bizami byagiye bikorwa tugeze ku cyiciro cya gatandatu mu mwaka wa 2016, ariko ubwo tugejeze ku cyiciro cya gatandatu mu wa gatandatu, ubu ngubu tugeze umugore bariya bo mubonye ba nasare, tugeze mu cyiciro cya munani. Imyaka ibiri mwumva ikinyuranyo ni ikigihe cya COVID cyagize ku kidindizi. Iki kigo rero gifite porogaramu ebyiri, gifite icyiciro cya Cambridge, kikaba gifite n'icyiciro cya National, icyiciro cyo cya gahunda ya Leta. Nanone kandi gifitemo na porogaramu y'Igifaransa, ndetse iyo porogaramu y'Igifaransa ikaba itangira mu mashuri y'inshuke kurinda kugeza mu mwaka wa gatatu. Hanyuma ururimi rw'Igifaransa rugumamo n'Icyongereza kurinda kugeza mu mwaka wa gatandatu. Rero gahunda yo dufite ni uko twashyiraho n'amashuri ya segonderi, ariko twashatse kugenda buhoro buhoro kugira ngo tuhagere ababyeyi tubaha uburezi bufite ireme. Abana bacu rero bagiye bava hano bose, ikintu tubona naho ni uko bagiye muri segonderi aho bagiye hari hose biga neza, ndetse n'abavuye muri iki gihugu bakajya mu kindi biga neza, haba hari hano muri Afurika, haba no mu mahanga nko muri Amerika, mu Burayi n'ahandi. Abo bana baragenda bakaba bari abanyeshuri beza. Abarimu bacu rero baturuka mu bihugu binyuranye, akaba abakomoka hano mu Rwanda, abakomoka mu gihugu cya Congo, abakomoka i Burundi, abakomoka muri Uganda no muri Kenya. Abo nibo barimu tuba dufite. Icyo rero tuba dushishikariza ababyeyi ni uko bamenye neza ko hano ari uburezi bufite ireme. Uburezi bufite ireme tuvuga yuko ari uburezi burera mu buryo bwa Gikristo, ariryo shingiro ryo kugira ngo abana bamenye Imana. Ariko ikindi tugira umwihariko wo kugira ngo umuco w'u Rwanda ushobore kuba urimo rwose nubwo dufite gahunda mpuzamahanga. Ibyo rero tubijyaniranye dutyo, bityo umwana akaba afite ubumenyi bwuzuye. Aba bana iyo bagiye barerwa bavuye hasi mu burezi bwa Gikristo, bituma abana izi ndangagaciro zituma baba abantu nyabantu, ndetse inkuru turimo gukura hose aho abana biga usanga abo bana barabaye indashyikirwa mu barererwa nabo bitewe n'imyifatire myiza. Ababyeyi rero bacu iteka tukaba dukorana nabo kuko bagira uruhare mu bibakorerwa, kuko n'imyanzuro yose y'ibyo dukorera hano kuri iki kigo nibo bayifatamo, nibo bayigiramo gahunda bakoresheje inama zabo z'uburezi, ndetse na komite y'ababyeyi yo ihoraho buri gihe kugira ngo imenye ibibera ku ishuri, na bodi y'ikigo irimo abantu b'abahanga bamenuje muri ibyo ngibyo
baminuje mashuri abanza nayisumbuye baminuje imiyoborere y'ikigo abo ngabo ni batanga mirongo minini ngenderwaho kugira ngo ikigo gishobore gukora neza abana bacu nubwo ureba biga bari mu Rwanda hano ariko tubashyira ku rwego rwo ku isi yose ku buryo tuba tuzi neza yuko u Rwanda ari igice gitoya muri iyi si dutuye kandi ikinyajira cya 2021 ntabwo dutekereza ko abantu baguma mu Rwanda hano bagomba kuguma mu isi yose icyo gituma ubona biga n'indimi Igifaransa n'Icyongereza kugira ngo nibashobore no gukora mu miryango mpuzamahanga n'ibyo bigo bigikenera izo ndimi ku isi yose ubwo rero buri muntu wese arashishikarizwa kugira ngo yitabire kugira ngo turere hano dukomeze gutanga uburere bwiza abana b'u Rwanda bashobora kubona uburezi bunogeye baragenda aho bageze mu mashuri bagiyemo yose muri secondaire usanga bari mu bana ba mbere buri gihe ntabwo tujye tugira abana bo hagati cyangwa abantu abana bacu baba mbere buri kigo bagiyeho none kandi nk'abamaze gukora za checkpoint bagiye muri Cambridge ariyo bakomejemo mu mashuri mpuzamahanga bose baragenda bakaminda shyikirwa ugasanga babonye amanota aruta ayabandi ibyo rero ni ingero simusiga zigaragaza neza ko abana bacu iyo baci hano atari uko gusaba tsinda ibizamini byo mu wa gatandatu ahubwo baragenda bagatsinda amashuri yandi yiyongereye aho bagiye hose nibyo nagira mvugiye kuri icyo ngicyo yuko rwose abana bacu aho bagiye rwose bashobora batozwa gusenga bagatozwa umuco kugira uburere n'ikinyabupfura umwana wese ugeze mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza abafite mudasobwa ye mu rugo kugira ngo abashe guhabwa amasomo y'umuguruba azwi nka cours du soir umwihariko utapfa gusanga ku bindi bigo urugero naguhare kamanirize kubya ikoranabuhanga kugira ngo hari ushatse waza kunyura hariya hari laboratoire yacu laboratoire ya computer irimo computer mu buryo bwuzuye kandi amasomo ya computer buri cyumweru ari amaklasi anyuranye ariko buri klasi nayigirangiza mu cyumweru batagiye bagadaciye muri iyo labo iyo laboratoire rero uretse n'iyo laboratoire abana bo mu wa gatandatu bose bafite computer ngendanwa abatazifite bashobora kuba ari bakeya ariko ni bake rwose kuko niyo abana bavuye hano barakomeza bakiga bageze mu rugo uburyo tubaha amasomo badukoresheje ya kure umwanya wo kugira ngo abana bisomere gusa imikoro barayikora abarimu bakabakosora bakoresheje ikoranabuhanga hanyuma nota yabo bakayabona batyo ababyeyi n'abagabo kubihamya bafite abana muri iyo myaka karabu yo mu kigo ariko n'abana ubwazo barazifite nta mwarimu wigisha hano adafite computer uri mwarimu wese abafite laptop ikigo gifite amamodoka amamodoka rwose umubare w'amamodoka ukwiriye iyo ikigo kifite iyo zidahagije z'ikigo bitewe n'ubwinshi bw'abana tugira amakampani nk'uko ababyeyi babwiye amakampani ahoraho uburyo yagize nk'iyi kigo igira ikibazo agira iyindi iyidepana bityo amabisi yo rwose ntagira ikibazo muri uyu mujyi ahantu ariho hose haba hakenewe kujya kuboneka abanyeshuri amabisi yacu ajyayo agaragara hose muri uyu mujyi wa Kigali uretse mu bice bikiri kure cyane nka za Nyabugogo n'ahandi za Kamonyi n'ahandi hazengurutse hari kure y'ahangaha ariko uduce twose nko mu karere ka Gasabo kose akarere ka Kicukiro kose n'igice kimwe cy'akarere ka Nyarugenge aho ngaho hose tuvanayo abanyeshuri kuko mu by'ukuri baba bafite indyo zose indyo yuzuye abana umwana ashobora kubona ibyo ngibyo rwose bituma ababyeyi banezerwa kandi n'abana nkurikije uko abana babonye n'abana beza rwose koko ngo iyo ujya kuvuga inkongoro y'umwana nsi urata ahubwo urata uwo yareze nanone kandi ku bijyanye na Minerval tumaze igihe kinini
tutigera tukongera amafaranga ariko yahagize impinduka yari yo yose iterwa n'ababyeyi baricara bakaza kumvikana bitewe ni ibiri ku isoko ibigiye gukora ababyeyi bagafata umwanzuro ko bari buzamure bitewe na ibintu ukuntu bimeze ku isoko igihugu iki kigaragaza yuko kirimo gutera imbere nuko kirera gikoresha uburezi bufite ireme kuko abarerwa nibo bajya ku isoko ry'umurimo kandi uwo murimo kugira ngo ukorwe neza uko izo serivisi zitangwa n'abazizi kandi bakaba bafite n'imico nicyo icyo nasaba abanyarwanda ni ukugira ngo bumve neza yuko umwana badakwiriye kujya bamujyana ku kigo gusa kubera kugitsindisha ahubwo bajye banareba n'indangagaciro z'ubumuntu indangagaciro zo kumenya Imana kuko umuntu iyo atamenya Imana namenye nahagana ariko yamaze kumenya Imana akaba ashobora no kumenya umuco w'u Rwanda kugira ngo ashobore kubamo neza ibinyamahanga byose iyo bije abigendamo atari umuntu wabaye inzega nk'aho atagira igihugu igihugu cyacu rero gifite imizi iyo mizi abana bacu bagomba kuguma kuri iyo mizi kugira ngo igiti gitewe cy'uburezi bufite ireme gishobore kuba cyubakiye ku gihugu gifite imizi n'abana bafite imizi ubwo ni ngo tuzubaka imiryango nyarwanda imeze neza n'abaturage b'isi yose bafite imico ikomoka aho bakomotse ariho mu Rwanda tubibutse ko ikigo cya Kigali Greater Heights School cyatangiye imirimo yacyo no gutanga uburezi bufite ireme ku bana b'u Rwanda ndetse n'abanyamahanga bafatira amasomo yabo mu Rwanda ku itariki ya 6/6/2014 icyo gihe batangiranye n'abanyeshuri bagera kuri 32 ariko kuri ubu bamaze kohereza hanze mu mashuri yisumbuye abagera kuri 248 aba bana aho bageze bitwara neza iki kigo gifite intego yo gukomeza kuba indashyikirwa mu Rwanda ndetse no gutanga ireme ry'uburezi Kigali Greater Heights School iherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo Imasoro iruhande rwa kaminuza y'abadive izwi nka Awuka kurerera muri Kigali Greater Heights School ni uguhitamo neza uramutse wifuza kurerera muri Kigali Greater Heights School ushobora kugana aho bakorera cyangwa ugahamagara kuri 0788 3027 85 bakagufasha